Welcome back guys mu gikoni cya udahora. Uyu munsi tugiye guteka igitoki kirimo inyama zo mu nda. Hano dufite inyama zo mu nda, dufite n'igitoki kiratonoye. Ikwereka ukuntu umuntu ashobora kubitegura. Mu gutangira rero turafata izi nyama zo mu nda, hanyuma turashyiramo aka karungo bakita cloves. Turashyiramo twa cloves dukeya. Turashyiramo black pepper. Hanyuma dushyiremo na turmeric. Igihe uba ushaka gukora nyine umufa mwiza uhumura cyane, hanyuma dushyiremo amazi. Turangiza tugiye kubitogosa. Hanyuma rero tugiye gucanira yaba izi nyama zo mu nda, yaba n'igitoki. Hano harimo igitoki, kacane ishyiga rindi. Agatanga rero mu gihe mbishyize ku ziko, ngiye kuba ntunganya n'ibirungo turi bukenere. Birumvikana mu bintu bigomba kujyamo harajyamo n'umunyu. Dushyiramo umunyu uringaniye. Turi bukenere ibi ngibi. Tubura dukenera n'inyanya, turakenera n'inyanya. Turakenera no gukoresha inyanya. Shyiraho nk'utunyanya nka tune, n'inyanya turi buzikoreshe. Kugira ngo babibona rero, inyama zo zirimo ziratogota nyine, isosi irimo iragenda imera neza za nyama zo mu nda. Igitoki cyo ntabwo kiratogota kuko nagishyize ku kariro gake cyane kugira ngo kidahita gishya vuba vuba, isosi yo itaraba ready. Ndi kubitwaza gake y'ibitoki kugira ngo bize gusa nk'ibihira rimwe. Inyanya rero zongeye kuzishyira muri blender kubera ko ntabwo mfite umwanya wo gutegereza ngo inyanya zishye zizahwane. Nshaka kuva mu gikoni vuba. Ubungubu noneho rero za nyama zatogose bihagije. Ikintu tugiye gukurikizaho ni ukubihuza rero, ni ugukaranga bya birungo, za mboga, hanyuma tukabihuza n'igitoki. Turashyiramo amavuta makeya mu isafuriya. Turabanzamo karoti,
gushyiramo n'akunyu gakeya. Umunyu nyine utuma ibiryo byihuta gushya. Ubwo ariko karoti ziragiramo hamwe n'inyama. Urabona ko rero bimwe bigenda bimera neza, n'izi nyama urabona ko zatangiye gufata irangi. Biba bihagije rero kugira ngo ushyiremo ibindi birungo. Ngiye gushyiramo poivro ndetse n'ibitunguru. Ndashyiramo n'udukibe magi tubiri. Ngo mujye muri salo. Ntori inkoni? Mujye muri salo rero. Inyanya zo zikurikiyeho. Tukagaraguraho gatoya. Urabona ko rero ya sosi yacu irimo iragenda yegerana. Ngiye gushyiramo na sauce tomate. Ngiye kugenda nshyiramo ibitoki. Mbanze mbikuremo aya mazi. Kuko turabitekesha umufa, ntabwo dutekesha aya mazi y'ibitoki. Urabona ko nakuyemo aya mazi. Hasigaye igitoki gusa, nicyo tugiye gushyira muri ibi ngibi. Ubundi tugaragureho gatoya. Garaguye cyane gishobora guhita gishambuka cyose. Niyo mpamvu tugiye guhita dushyiramo ya sosi, hanyuma tukabireka. Ariko mbere na mbere ndabanza nsimbize kugira ngo byivange. Akibona. Tugiye gushyiramo rero umufa. Hasigaye nako tuzarya uyu munsi hanyuma. Ubu ngubu ikintu gikurikiyeho ngiye gushyiramo twa dupuwaro, hanyuma turindire bite bitogota bibe birahiye. Umunyu nawo ni uwo nguwo, bimeze neza. Ubu ngubu tugiye kubireka bitogoteho gatoya, ubundi mu kanya biraba bihiye. Turagabanya umuriro kugira ngo igitoki kihuze n'isosi neza nta kitwirukanka. Twagitetse ku muriro mukeya nk'iminota nka 15. Noneho andembere kuko bimeze.
Do you see? Muri iyi nzu rero turi abantu batatu, ubu ngubu ngiye kwarura.